Paul Kagame ndengere mbe muri kino kiraro kinka cyaraguye n'ubundi banyirukanye ubundi hanza naba sinzana ndibura ari nge gusubira muri Borodine ubu byanyobeye reba amatungo none president Paul Kagame ikintu namubwira namusaba inkunga yo kumfasha kuba muri kino kiraro Mugahinda gasaza umutima amarira azenga mu maso uyu mubyeyi w'abana babiri aravuga ko yatereranywe n'ubuyobozi ari nacyo yari atabazanya kuba wa perezida wa Repubulika ngabe yabasha kumukura muri buno buzima bumushaririye ngo dore ko yacumbikiwe n'umuturage mu nzu yari isanzwe ari ikiraro cy'inka none kuri uyu munsi wa none nabwo akaba arimo kugisohorwamo ubu ari iki kiraro cy'inka mbamo nkubwe ko ari ikiraro cy'inka kuba nabaga muri Borodire n'abana babiri ndagenda njya ku kagari mbibwira gitifu mbibwira gitifu ama ngo njye mu nteko ngo banyandikire icyangombwa ngo kimwe ko nagira ahantu ho kuba ndi umukene naragiye mu nteko barakinyandikira icyangombwa ngiki ndagifite komite y'umudugudu yose yarantsinyiye bamaze kunsinyira ndagenda kumureye ku kagari bamaze kunsinyira ndagenda njya ku murenge kumurenge banira kashire se bose ko banyashire ngo iki cyangombwa ndagifite birahindukira barambira ngo ngire ndee presse sere w'umurenge ari we wita Jean Paul nta urisha mako Jean Paul mubwiye ngo ndimo kwitetesha tsubira ku kagari ndabibabwira arambwa ati nge nta kintu nakora presse sere na gitif ni bafite uburenganzira ndagera no njya tsubiraye tsubiye baranyirukana mpita nandikira meya wa karere ibaruwa ngiyi ndayifite ngaragaza n'icyiciro cy'ubudehe ndimo noneho meya ntiyigeze ansubiza kuva mu kwezi kwa gatandatu ubwo binyibe ndarahanze n'abara cyakiraro cy'inka nari nkomeze iminsi nari gururugi narishyiriyeho ejo mvuye ku murenge nsanga ibaruwa yo kunsezerera ngo nimbe muri iyo nzu ngo itazambwira nta bushobozi mfite bwo gukodesha nuburira mituweli leta yarisanzwe impamira mituweli none ikibazo mfite inzu yaraguye reba ukuntu imeze ndi hanze n'abana none ubu nabuze po na ruguru banyirukanye no mu mudugudu banyirukanye byarangiye uburerekeza he nta handi bwo kwerekeza bambwiye ngo ubuyobozi bwambwiye ngo fata ibintu byanjye ngo nigendere none ubu byanyobeye reba amatungo none nyirinzu ni dendereza positeri yanyirukanye ibyangombwa byose murabireba ndi kumwe n'abana atangaza ibi mu gihe muri 2021 ubuyobozi bw'uyu mudugudu wa Karama bwakoze raporo igaragaza ko uyu mubyeyi n'abana be badafite aho barambika umusaya bagasaba ko ubuyobozi bwa kagombye kumuha ubufasha bwo kubona aho yakinga umusaya we n'abana be nyamara kuva 2021 kugeza amagingo n'aya akaba ngakirimo gusiragizwa n'umurenge nk'uko nawe abigarukaho icyifuzo cyanjye niko mwankura ubuvugizi nk'umugenerwa bikorwa mu cyiciro cya mbere nanjye nkabona aho kuko nta bushobozi mfite none ubumeze nabi iri joro rwose sinzi hano ndi burare banyirukanye ibaruwa ngiye bose muyirebe nabushobozi mbese ubwo muri make mfite bakambwira ngo ninkureho urugi rwanjye nashyizeho ngo nindujyane nari nta bushobozi mfite nicyo kibazo mfite n'abana n'ubundi mbirira ngo kadushyira hanze n'abana banjye umwe ntakiga kubera nyine tuba turi hanze imvura yawe bakatwirukana icyo nicyo kibazo mfite mumfashe mundengere munsabire ubuvugizi nanjye mbonaho kuko Jean Paul arambwira ngo nditeteja gitifu yarambwiye ejo w'umurenge ngo nzajye kumurega aho nshaka ngo rwose ngo ntacyoze ngo mpaye uburenganzira nicyo kibazo mfite uvuka he bundi bwo njyewe ntaho ngira mvuka nabuze ababyeyi sinzi niye banapfiriye njyewe ndi imbuba nzinzererezi reta ko irangamuntu mfite nayifatiye muri gikondo muri Kicukiro nahuye n'uwo mugabo w'umumotari twabanaga twahuriye mu muhanda njyewe ndi inzererezi singira aho mvuka simpazi ni taraguta mwabaga nti n'uwo yarankodeshereje hano mu mudugudu uwo mumotari ramushatse mfite imyaka 16 nari nkiri mutoya kubera ubuzima nari ndimo none amaze kubyara arana amaze kubona ntangira ubuzima ndara muri Borodire n'abana ubwo mbibwira ubuyobozi rero nta kintu bwigeze bumfasha kandi icyiciro cy'ubudehe nagifatiye hano mu kagari ka Nyabugogo umudugudu wa Karama umurenge wa Kigali n'irangamuntu yanjye barayifite ahantu hose nagiye nyibereka
ko nabushobozi mpide none pese yambwiye ngo sinza mugaruka imbere ngo ndimo kwitetesha none yibara murayireba banyirukanye ubu ndi haze nabana barambwiye ngo tsanga ibintu byenye nabisohoye ngo nagiye ibintu bgusohoramo nibihe Bila bishiri kani, nakara kama turagashaje, bambwiye ngo nibisohore ngo mbijyane, ngo n'amasafuriya yanjye. Ubundi se ko nde ufite imbaraga wakabaye ukora nta ukora iki mubaho mute murya mute. Ukuru turya bari banjite mu muhanda, ko ari njye mukuru w'umuryango. Bakazaje baduhemba ibihumbi 10 ku kwezi. Mume ko duhemba ibihumbi 10 twajya kuri sako bakabidukata. None mfite nakakana ndakarihira. None umukuru nagize amahirwe bakazajya bamurihira ari bo bampena kano gahene wa mushinga rwo bita kompasi none ndiye ngiye kumubwira ngo mfite ikintu cyo kugira ahantu ho kuba bambwe ngo yagere ngo kompasi ye ngo nyubakire ndavuga nti se kompasi ko yampaye ku gahene kari kafashiriza umwana kugira ngo bamurihishuri yige kompasi urumva yo yamarira iki kandi namwe nk'amuri abazi mu tureberera wankore bavugizanye kugira ahantu ho ku none Jean Paul jarambaza ngo ngariko madanga ngo ngabantu babirwesera ngo urabazi nti harimo abonzi harimo nabo ntazi ati none se wabuzi mubande ndabubwira maze kumubwira ntaba igose naho batanga imidugudu y'abatishoboye ubwo barangije ngo madanga iranze ngo ntawe nguteze ngo kubona ngo uragera kugabayobozi ngo za ruswa ngo akagusinyira ngo kajya kukagari ngo dutipe akagusinyira ngo bagize ngo kazana ngo Jean Paul ngo ninjye wica ngo hanakiza ngo nta gusuye ngo iyo nzu ngo ntaye ngo wabona ndabona ko Jean Paul wagiye ugira impuhwe nako ufite umwana wabyaye ukarengera abana banjye inzu ko yagiye kutugwira Jean Paul ngo madanga wite ngo wikwitetesha aho nga ngo shaka ngo amafaranga ngo 5000 ngo ugende ngo ugire rwesero ngo ugende ngo ugikodeshe ngo inzu 5000 ngo nta nzu usa no kutajya kundega ngo aho shaka ngo nijye bipapuro baguhaye ngo ibindi ngo nta gaciro ngo bifite ngo nushaka ubijugunye ndavuga nti njyewe ntabwo nabijugunye kuko ubuyobozi bw'umudugudu buranze uburyo mbayeho nahaje mfite imyaka 16 nanyuze 37 abo buyobozi buranze iki cyangombwa nagiherewe mu nteko y'abaturage baransinye komite y'umudugudu hariba n'umugore w'umudugudu yaransinyiye babitesheje agaciro none banyirukanye ubu ndi hanze n'abana n'amatungo urabona iki kiraro ukuntu kimeze muri kubona ahantu ndimo kuba n'abana rero murebe n'ahantu hasi ukuntu habaye rwose abayobozi banze kugira ikintu bamfasha perezida Paul Kagame ikintu namubwira namusaba inkunga yo kumfasha kuva muri kino kiraro icyo cya mbere namusaba nabanza nkamushimiye kuko yampaye mituweli akamara ako kazi k'ibihumbi 10 niko tutabihembwa ariko nabibonaga nyuma y'intagi ako iki ubuyobozi bwarakwirengagije bwaranyirengagije ngizi nzandiko zose inzandiko nizikiciro ubu kibazo cyabona cyacu mu Rwanda perezida gusaba ndiyobozi byaranze ko byaranze cyeka perezida ahageza akaba ahantu mba ngiye ndiba pure cyiciro kukagari barakimpaye n'ikindi nandikiye nyakubaho meya meya ngo iki cyo namwe cyo tari cyabiri kuri 2022 nicyo banyandikiye nyandikira meya iki kigira giherewe mu nteko gutuka mu kwezi kuvanira muri borodiri ipapa byose murabi Jean Paul ushinzwe perezida se w'umurenge ushinzwe abatishoboye bacyanditse ku itariki ebyiri z'ukwa gatandatu meya umwandikira ryari meya namwandikiye kuri 2022 z'ukwa 11 2021 nibwo namwandikiye ntabwo yigeze ansubiza ariko waranize ntabwo ndize nuko mba ndeba itariki nubwo ndeba gutya sinzi gusoma sinzi no kwandika ariko noneho umwana wanjye kuko ageze mu wa gatandatu abasha kunsomera iyi tariki ngiyi ngewe ndayireba kuko nubwo nta ntize ndareba itariki nandikiye kuko n'abantu ndabaha bakansoma itariki nandikiye nari nk'abasabaga wanditse gute utazi kwandika ntabwo ari njye wayanditse ni umwana wanjye wayanditse wiga mu wa gatandatu none nkasaba ngo Paul Kagame ndengere mbe muri kino kiraro cy'inka cyaraguye n'ubundi banyirukanye ubundi hanze n'abara sinzi ahantu ndi burare ngiye gusubira muri borodiri aya makuru ashimangirwa n'umukuru w'uyu mudugudu ashimangira ko bahangayikishijwe n'imibereho y'uyu muturage kandi bakaba barandikiye ubuyobozi basaba ko yakabaye ahabwa ubufasha bwaho yakabaye yerekeza imvura imaze iminsi igwa nza kugira impungenge z'iyo nzu musuye nza kurenzwa yacu ubuzima bwe mu kaga ngerageza guhamagara nyiri inzu
mubwira ko uyu mu bandimwe yahaye ubufasha kabone ku bundi bufasha bwo kuba yahabwa ariko akava muri inshuro gushyira ubuzima bwe mu kaga ariko ngo yahoze ari n'ikiraro kinka hari yahoze ari ikiraro kinka n'indiri inyuma y'inzu isanzwe iki kiraro cyo kuba abana n'izi hene mwari mukizi izo hene ngewe nabimenye ejo bundi mu gitondo ndo kumurebamo twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Kigali ntibagira icyo badusubiza ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge ariko babinyujije ku rukuta rwa Twitter akarere ka Nyarugenge kagize kati mwiriwe uyu muturage ufite imyaka 36 yafashijwe ibi yahawe akazi gahoraho muri VUP yishyurirwa ubwisungane mu kwivuza umushinga wa kompasiyo ufasha abana be kubona ibikoresho yahawe amatungo magufi nk'uburyo bwo kumufasha kwikura mu bukene no kwiteza imbere izi hene bavugwa ko yahawe n'akarere n'eshanu abana nazo muri iyi nzu aho bigaragara ko hatagize igikorwa muri ino nzu y'ikibutarimo ishobora kuzamugwira yaba we n'abana be ndetse n'izi hene yahawe n'ubuyobozi abana nazo bose bakaba bahatakariza ubuzima ari nacyo gituma n'abaturanyi be bamutabariza nubwo birinze kuduha amajwi n'amashusho yabo ngo bataza kwikomwa n'ubuyobozi ubufasha zishobora kuzahabwa nyuma y'iyi nkuru cyangwa se n'ubuyobozi bukakomeza guterera agati mu ryinyo ntihagire icyo bukora tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Kigali wo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.